ko wa mugani waza mu rugo ukaza nkwita umukozi nashatse kuko n'ubundi umugabo wanjye yantumye umukozi ariko ukahaba mu rwego rwo gukora ariko je nawe banga turiziranyeho hari kintu byagutwara Allo Niwe neza Tugize ikibazo kikomeye cyane hano Paul musaza wa wagize ikibazo Diane ho kintu gusomyemo ibintu nk'ibyo ara akugirira nabari Ugiye tugere tujye kuri Paul nyine Diane ho kintu gusomyemo ibintu nk'ibyo ara akugirira nabari Ugiye tugere tujye kuri Paul nyine. Sikuko. Ntabwo kenda gusiga ngo nimba bagutumije ngo umuntu baramugunze. Nanjye mbuye mu rugo ikubaga. Mana we, mana mbabare gusanga ari muzima muyo. Aho. Bo. Umeze ute. Umeze neza. Nu Cyangwa uri gushira mu mwuka. Oya ngo ntihaviriye mu mwuka Paul akaba yabe ubwenge we. Ntacyo mba mu humura rwose ko mvuga ndi muzima kandi ntago nagize. Bakugongeye hano se? Ariko se iby'impanuka ndabibabwira muri kato tubanze tuganire. Okay ngaho tubwire. Rero mama Diane ngize amahirwe ndabona. Mu humura n'iby'impanuka ndabibabwira uko byagenze ariko mbere na mbere ndagira ngo tubanze tuganire. Kuko ngize amahirwe ndababona nagize igihe cyaragishije Wedere mama Diane naje ngagutse mu cyaro kugushaka sanga no ari waragiye Diane dore naramusuye sinzi niba yarakubwiye ko namusuye arimo arimo rero mama Diane agataho yeye byanjye ko ntabwo bimeze neza nubwo nagarutse mu mama Diane nese gute ko wabaye iki se naragarutse sanga wa mukobwa yarimutse sanga ari mu byose yarabijyanye Mbavuga neza nkutaha koze none. None se po wa mukobwa n'impanuka bihurira he? Ubwo nandi bwo ntago ndi kuri cyose. Ariko se sinababwiye ko iby'impanuka ndi bubabwire nyuma. Cunguza uburyo umwe katukujyane kwa muganga biteguye. Ariko tuzanwe n'impanuka. Ngiye ntacyo ndi bube ndiyumva ndakomeye. Ndagira ngo tuganire aha niho mbabone murabizi nimwe abavandimwe mfite nimwe ababyeyi mfite aho ndi muntu ufite rwose twagira icyo tuvugana. Ni nayo mpamvu ngize amahirwe nabona muraje nari narabuze uburyo nababona mwembi ngo tuganire kuko ndabakeneye gahunyumvira no kuri ya kubita ubangura utubwire icyo duhamagariye niba bakugonze cyangwa nimba ugiye gupfa batugura sisi umwana nje niruka ngo Paul arapfuye none Paul ni muzima ubusa ibi nibi ariko ndabona ameze nk'uwataye ubwenge oya ntabwo nataye ubwenge ndi muzima rero hagati aho nk'uko nibabwiraga ubu ngubu ntabwo mfite ahantu ho kuba urumva nayo icyo cyatumye bakugonga se Rika mama atikaho naraje sanga umukobwa naraje sanga umukobwa yarimutse ngorano kubungundi kugenda ncubika mu shuti n'abavandimwe kandi dare mama dia waje nahe Kigali ndagira ngo rwose n'ikindi kintu mwisabira ndagira ngo nibura umbyame nyerekana yana waba wenda hazi ariko we mama dia ntabwo nzantu ngo hanyuma se niba ubikinyinya niba ubaye nyamirambo umva umwanzuro wawe ni uwuhe ni ugushaka ni tubwire ko tugumva rero bavandimwe kandi babyeyi sibyo dore ko ngo nta kumbayitse ndagira mu mafaranga mwari muzanye ubwo umwana aryamye ariko ngo amafaranga twari tugize dute mwari mugiye kujyanisha kwa muganga rwose muyazane ndebe ko nakwigenza kuko ni mugoro ashobora kutaragera ibi ndanjye ko nafata ko tarya ko se po reka nkubaze ikintu bakugonze nti bakugonze po ibi iki mwana ngo ngako rwose ntago bamaze ngaho nyumvira uranyumvira Paul wewe
Paul. Oya wikubita nyoko romedi. Ariko ariko ariko. Hoye niko Paul. Ntasoni. Ntasoni. Y'umuntu we. Ariko z'ukuntu nguye mu rugo ikubagaho. Hoye uvugisha ko gusakora mama. Uzukuntu mama Gediane amese. Ubona ari kubabona. Reba ukuntu usize umwana. Ubona ari kuguhamagara nkubwira ngo ngo Paul arapfuka mu kazo. Mama we. Paul. Wabaye umunyamitwe kugera hanga aho uzajya uvuga ngo barafareba ngo tuze twiruka. Ni mwebwe famiye afite mugomba gushaka uburyo mwashaka. Ariko sa madame mumi mushaka uburyo mwanteranyiza amafaranga nanye ndi buryo nabo. Uru wambaye chongo wambaye amawayiti ngo baguteranyiriza amafaranga. Wayikuye amafaranga mu mufuka suka ndagukora ko urabona uzakomeza kumpangayishisha kugera ryari. Uko kwibaza. None se wagira ngo nambara ubusa. Umbwiye ngo bakugonze. Azumva ikibazo cyanjye ari kugikemura. Icyo kibazo se? Nusa urabona ntababaje. Nta amafaranga afite. Nta amafaranga afite Paul. Nta ntuzongere no kumpabutije nkawe. Ah. Nijuto ikintu ngo numenye ko imvura izagwa namwe bizabageraho shaka. Ariko dia. Buriko warusize kuko warusize mama mbabarira cyane nge ntago nkikeneye stress z'ibintu bitarimo n'inyungu bitarimo n'agaciro urasabira ni bikigo ariko nti haruka kunsiga kuko kwa tujyanye ubunye ikintu wivumbura kwansiga hari ampata ibibazo nabonaga nawe udashaka kuva kuri musaza wawe wagira ngo nkore iki bafite byinshi byo gukora kandi cyakora dia gose ntugakore ibintu ngo ubikora n'umujinya ubuse Urarutagiye warusize umwana koko? Jewe nta mwana mfite se. Nyine nawe uramufite. Ariko none bazigenye size mufungiranye ngenye. Nabe nawe yende papa we warahari. Papa warahari. Cyusa ntasagira. Yari yagiye. Nuze giye kugwe n'iki ko hari. Ya nawe ntukavuge nabe. Urumva ko none mumbwira nabe. Mama mbabarira cyane. Kuki porageza ahantu ko? Uziko porageza ahantu hari ndimo. Cyakora dia. Umuntu usigaye wifuza ngo baramugonze kugira ngo abashe kumugira. Bego buzima. Dia. Paul aranyumije Paul ni hariya niho ageze ibi byose ni ingaruka Paul ye ni ingaruka y'ikiporo Paul mbega Paul mbega Paul ya Paul ageze habi ibi byose ni ibintu yankoreye birimo bimugaruka ubu ntaga ari byo kugira nabi si ikintu ubashaka yagira neza pe ahubwo se dia buriya Paul yakwemeye agasubira mu cyaro akagenda gahinga ari amasambu ye umva yamubana na macyaga akodesha akamubanjura Paul ni umuntu mwiza arangize Paul urareba ugasanga akeneye kujya kwirwa yitabika amago akuze ubuzi kusetse aho Paul ageze iyo byibura se mwabaga muri mu cyaro yanagufasha ngageze aho kwirwa yizi ariko iyo ubuzima buje ubufata uko buje buri raporo yaca bugufi agahinga ubuse twese kubaho neza ntitwabishora dia mama Paul ni Paul Diane ni Diane mama Diane ni mama Diane ibya Paul simbirimo ni umuntu w'umugabo nabage yifashe kuri ubu abage yifashe ubona atangiye kuduhahamura ubona ibintu atangiye kudukorera ngo baramugonze ahubwo wowe bya Paul byihurire tugende ngusure Gogweke tugende gusura. Ubuse nicyo cyari kikuzanye. Ese nimba dutabaye tugasanga dutabaye ntiyanapfuye ko tutababaye nitwanyura mu rwanga suhuza n'umwana. Oya gihorere dia. Ariko ubundi ko mbona usigaye uhisha huba usigaye uroga. Ndakubwiye ngo byihorere ta usanga umwana ne wamusize. Ariko nawe usigaye nkukeka mababa mama. Ese kusigaye ese kusigaye uhisha huba nukubera iki? Ubuse nge wa munsi ndakubwiye. Ni bushake bwawe ari? Je ntacyo nihisha nta nicyo bankeka. Oya wimpata ibibazo byo konsora uzabuse haracyari kazi. Ubuse ahantu ntaramara n'amezi nabiri akabyihoreye. Patuse yakujyanye mu mwobo se. Ibyo ntabwo bikureba dia. Aho nabandi hose. Ko nzi ku Kigali ntanzu za nyakatsi zihari kandi naho zisigaye zigezwe. Ngo za nyakatsi ubwo shusatse kuvuga iki? Ahantu hisha hameze ute? Icyangombwa ni uko umuntu afite aryama no kuba ngo nyakatsi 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 ahubwo usanga mu rukari cyangwa n'ahandi hose no muri mizi
urashaka kuza kura kari nyaka mama ndashaka kugusura nkumbuye nacyo zaho gushi tugende oya ntago nakwemerera dia byihure ta usanga umwana tuje duhuruye ntago none wo musu zankenera buri munsi none umunsi uzankenera ukambwa ngo dia ningize kibazo nzayobozande uzayobozande uko tugeze kuri polo nange wangera none sari cyo bitwaye ndumva utabushaka kunyereka huba nge sinzi kibazo ufite dia ni rero ntagaruko kwanga kwereka home urabona ahantu mba ni urugo rushyashya babageni oya ibyo wibisubiramo ubwo rwabageni kuko no wivuga ngo turabageni ntago turibo ahubwo ntega amatwi nyumve no kuvuga ngo ntabwo aka kanya yatangira kubona abantu bisuka habizi ko ndo umwana wawe oya ntega amatwi nkubwire ngomba no kubanza kumusaba uburenganzira reto nkamubwira ko dufite umushyitsi hano hazaza umuntu wese ntibikwiye ibyo bintu ni ngombwa kubona ukabona umuntu arinjiye nta namazi yenda kunywa hari ariko iyo umushyitsi ari bugusure uravuga uti hano haranaza n'umuntu ariko mama ako kantu si sawa oya dia nta kibazo n'ukuri byihangane ahubwo rekane igendere nge kureba umwana ntasanga yarize ariko tuzabitwanga nyine tuzanabitegura nta kibazo nzahakwereka dia nta kibazo mamasha uri musa mishaha ibaye yaba yaramenye kuko ari nge batwaye cyose ahubwo niyerure ngo mbwire ta muraho nkuko mubize nitwa Paulo ndabasoza cyane ikintu gitumye mongera kuzanga ni inkuru nziza ngiye kubagezaho ni filime nshyashya tugiye kubazanira yitwa Amaganya y'impfubyi ni nziza cyane mu by'ukuri imenyigisho kandi iyo filime zagica kuri cyane isanzwe inyuro za filime zacu abacu TV Rwanda murakoze ndumva byinshi bibabwiye ni gusa ntabwo twagenda tutivuze kuko mubize rero ni Diane basuhuza nanjye uko munzi nitwa Mama Diane tukaba twicaye hano tujya ngo tubashishikarize iyo filime ni nziza cyane mugomba kuyireba kandi mugakomeza gutera kome biratunezeza cyane iyo mugize mutanze ibitekerezo kuri filime biba bigaragaza ko mwayirebye kandi mu by'ukuri inyigisho dutanga ari cyo ziri kumara rero wayakora like comment na share ugasharinga inshuti yawe ikayireba ukamariza link ukamubwira ati dore ya filime nziza yaje mu by'ukuri ni filime nziza cyane igiye gusohoka vuba ngaho bitarenze ejo cyangwa ejo bundi zaba yasohotse rero inshuti zacu dukunda cyane kandi twuba murabizi ko duhari kubera ko muhari rero nicyo twabashishikarizaga turabakunda cyane Imana ibahe umugisha bye bye.